ko unkunda, ngende mbohoze papa wawe, ubundi wongere unyange. Twarabamenye, iyo mudushakaho ikintu mwigira abana beza. அது வீட்டுக்கு எதுக்குமே வந்த நீ? Wanze gushyingiranwa nanjye, iwanyu barakunyimye, ubundi urambaza iki? அப்போ பீட ஒழிஞ்சு போச்சு. Numvaga ko ijoro ryanjye rya mbere na bisou yanjye ya mbere nzabiha umuntu tuzabana, cyangwa nzabikorera umuntu mfata nk'umugabo wanjye, akaba ari we mu busugi bwanjye. என் கூட ஒரு தாட்டி படு. Basi reka tubanze turyamane, wewe abe ariwe turyamana mbere, kugira ngo kiriya kigabo ninaryamana nacyo ataba ari icyo nza mu busugi bwanjye, byazambabaza cyane, sibyo? Byibura byitwe ku busugi bwanjye bwayo. Y'akazi ngiye gukurikira uno mugabo kubera imyitwarire mubonanye, nzareba amaherezo ye gusa. Ntakira nzakira, nabimbwa nanjye nzahimba. Umusore w'umukene dore ahantu yirarira, reka agakonfidense. Umva, narabishyuye, mwungushije amafaranga. ரெட்டப்பா வருமா? Ariko ni muri gushaka kwishyura. Umusore uryamye yumvishe ubasha kwishyuza hano, wabasha kwishyuza mama we. Buri gihe urabyimura, mu kwezi gutaha nibwo uzanyishyura, nibwo uzanyishyura. ஒரு பொழப்பா? வெக்கமா இல்ல உங்களுக்கு? எத்தனை தடவை சொன்னாலும் உங்களுக்கு ஊரல். Pfa uri kudutwishyuza, uduteza abantu, igiturage cyose kiri kukumva ko watugurije. கேட்கறேன்னு தான் கத்துறேன். Ubundi ndi gusakuza ngo byo bose babyumve, mugire isoni mwishyure. Gute muguza nimwishyure? இல்லைன்னா என்ன? Ngo yaje kwishyuza uwo musore abateza abantu. கால் இருக்குல்ல? Nta n'umwanya wo kuguza. Koroshesha umunyu. பேச வேலையை விட்டு ரெண்டு Abantu bose bamenye ko muri abambuzi. Ufite umusore w'umuhungu udakora, bamwirukanye no ku kazi. அப்பா சொல்றது நெசமாடா? Mbwira mwana wa, bakwirukanye ku kazi? போறது இல்லையா? Bakwirukanye ku kazi, kumbe niwe uba wirukanye. டேய், உன்னதான்டா கேக்க. Ndakubaza. Ajya muri toilette, toilette kandi aba yahasize, hashyize ipisi y'ibure y'urumogi, akahita abanza akayinywera muri toilette, yibanira na nyina. யாரு நினைச்சு? Aho bagende mutanyishyura, karitsiye yose nzakomeza nyibateze. Umusore wese aza kugurisha inka y'iwabo kugira ngo bishyure ideni, ni umukene ariko umubonye. ஆயிரம்.